Yes, nizere ko umeze neza aho uri hose. Ndagushimira wowe wageze kuri Ntibisanzwe TV ugakanda subscribe kugira ngo ukomeze kubabana nanjye mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Uyu munsi wa none rero, icyo ugiye kuba nabagezaho ni uburyo uba waguze mega cyangwa se waguze MBs, ukizifungura cyangwa se ugifungura data, ugahita ubona bakubwira ngo zirashize. Ese ni ukubera iki izi megabyte ugura zihita zishyira? Iki kibazo abantu benshi baragifite, ntabwo aribwo bwa mbere, abantu benshi baragiye bakimbaza, ariko ni umunsi wa none nicyo ngiye kuba nabereka cyangwa se nabagezaho. Ikintu cya mbere ugomba gukora ni ukubanza ukareba iyi video mpaka irangiye kugira ngo uze kumenya neza uko wabikora, kugira ngo niba uguze mega badahita baguha message ngo usigajemo 80% cyangwa se 50%, ujye ugura mega zimare igihe kirekire muri telefone yawe. Yes, ikintu cya mbere ugomba gukora rero ni ukuza muri setting za telefone yawe. Biraza guterwa n'iyo ariyo, ushakishemo ijambo bita data saver, cyangwa se uhite uza hano muri phone, ahangaha muri SIM card and network and mobile network, uhite uhakanda. Numara kuhakanda, ushakishemo ijambo ryanditse ngo data saver. Numara kubona ijambo ryanditse ngo data saver, nubona ritari kuza cyangwa se utarimo uribona, urasubira inyuma gato. Numara gusubira inyuma, harya riba ritarimo hano muri setting, ariko rikaba riri hano hejuru muri utu icon turi hano hejuru, nabwo biragufasha cyane. Hari igihe riba ritarimo haraje hasi muri setting, ariko rikaba riri muri utu icon turi hano hejuru. Numara kuhagera rero, ukabona uribuza muri setting, uzahita uza muri utu icon turi hano hejuru, urebe niba yo bita data saver yaba irimo ahangaha. Icyo uzakora rero hano nta kindi, ubwo ni ukureba gutya, ukareba niba data saver yaba muno muri utu icon turi hano hejuru yaba irimo. Rero ni iyi ngiyi. Numara kubona hano ko irimo, nabwo biraza kuba byagufasha, kuko uraza kuba wayikandaho. Dore uhita uza ukayikandaho gutya. Iyo umaze kuyifungura kuriya, iyo uguze megabyte ntabwo zipfa gushira uko ziboneye, cyangwa se ngo bahita bakubwira ngo zirashize kandi nta n'ikintu urakora. Yes, nizere ko ufite iki kibazo rero cyo kuba ugurana megabyte zigahita zishyira, nizere ko gikemutse. Niba hari ikindi kibazo waba ufite kuri telefone yawe, nizere ko wajya muri comment ukaba wanyandikira, ukaba wajya muri description ugasangamo nimero zanjye, ukaba wanyandikira kuri WhatsApp cyangwa se ukampamagara, ndakwitaba kandi mba niteguye guhita nkuha igisubizo kiri direct cyangwa se kiri ako kanya. Naho bidashobotse, nkoresha WhatsApp nkaba nakwereka uko wabigenza. Ndabashimiye, mukomeze ko mwagira ibihe byiza aho muri hose. Duhuriye muri tips zitandukanye zigiye zikurikira, njye nabakorera uko bwije n'uko bukeye. Ndabashimiye.